Como vou gravar no Gaitureiro? Smart Girl. Nico. Gravar no Mahans em Munda Chani. Eu ando, bro. Eu era coisa, Candy. Da mofana. Eco. Ago com o Yachira. Choros. Ihangana. Ukimara kumva ko yapfuye ninde wabikubwiye se baraguhamagaye wabibonye ute uwabyakiriwe nta n'utuntu ntegeza namera kugeza n'uyu munsi uvuga ngo kuva Eva Bravani yapfa ntabwo urigera urya none se wumva uzarya ruko bigenze bite nane ngende mu gisibo nane nabo ndabyakira ndamufana Bravani kandi aracyari mu mitima yacu yanga nawe yapfuye ese yanga ari umuzi yanga nari muzi gafata ukuntu ry'ingo gasura abantu ba imana ikora ibyo ishaka nawe namukundaga nawe yagiye abantu bombi bakundaga bagenderimo ubuzima ni inizanyo y'imana koko ubuzima ubona ni iriya somo ukwigisha nyigisha kwiyoroshya igihe cyose kwiyoroshya ibyo uruhire ibyo waruhiye ibyo ufite ibyo wiratana ibyo wumva ukumva uyemeye ku bandi uzabisiga bigiyemo abandi bantu iyi si turiho ni icumbi turimo aha turi hari abandi natwe tuzava ahagiye n'abandi kandi nutanshyingura nzagushyingura mu buzima twiyoroshye ese Smart Girl ko hari abantu bavuga ko ari wowe watumye dore imbogo asezera hariya yabaga kwa manager yo Laila nesha umutwe sinyambibura none se njyewe uriya mukobwa murusha ubwenge Shuti bakunze Urugendo TV turabasuje abari mu majyepfo amajyaruguru iburasirazuba iburengerazuba ndetse no mu mujyi wa Kigali tubagenda mwese muri hanze y'u Rwanda aho waba uri hose ukurikiye Urugendo TV by'umwihariko wowe uhisemo gufungura kino kiganiro turagusuje Imana iguhe umugisha ibyo urimo byose kandi nawe utarakora subscribe ku Urugendo TV kora subscribe kugira ngo ube umwe mu banyamuryango bacu dukomeza kubashimira ko mukomeje kudushyigikira cyane ahangaha ku Rugendo TV aho tumaze kugira abantu batari bake 176,000 ni umugisha kubana namwe ahangaha ku Rugendo TV kuri uyu munsi murabona ko turi kumwe n'umukobwa mwiza cyane bite ni byiza cyane umeze neza urabizi ko uri mwiza mwiza n'Imana wese ntabwo uri mwiza kubera iki kandi twarari mu ishusho yayo nyine umuntu aba mwiza igihe akora ibyo imana ishaka iyo ndi gukora ibyo imana ishaka mba ndi mwiza mwiza n'imana rero yaturemye hari igihe se utajya uba mwiza ubu se umuntu yo kuvuga ibintu byaba ari mwiza cyangwa ari gutukana aba ari mwiza umuntu aba mwiza igihe ari gutungana ujya ubivuga se ujya utukana nta muntu w'intungane ijana ku ijana Smart Girl turakwakira ahangaha ku Rugendo TV nirakoze cyane nubwo kabiri tukwakiriye ahangaha ku Rugendo ni umugisha mu minsi yashize twakoranye ikiganiro aho ubwo nabasangaga ku Gisenyi wowe na manager wawe mwasohokanye kugira ngo ufate uriya mwanzuro byagenze gute umwanzuro ufashwe na manager wanjye yego arabimbwira turagenda yego yego tugirane contract yego muri ino minsi umeze neza urumva kabisa agafaranga niyo mpamvu ndi kubona uri gusomera ese ubwo ni agafaranga gusa nta kantu ushyiramo ushaka kugira ngo usomye yego wambaye neza cyane urakoze cyane ubundi wambaye neza wambaye ute igihe cyose nambaye mba nambaye neza yego yego mu minsi yashize ejo hashize nibwo hagaragaye inkuru y'incamugongo hano mu Rwanda ubwo umuhanzi ukunda cyane Eva Bravan yitabaga Imana warabimenye byarambabaje kandi byababaje abantu benshi wabimenye ute
yarabyumvise bari kubivuga ngo yapfuye bravane biranungura nisese wacu koko yego bravane wasanzwe umuzi yego wamumenye ute na bravane namumenye mu ndirimbo yagiye namumenye mu ndirimbo yarimbanye na active iriya yitwa ngo munyuma y'icuraburindi ishyano ryaguye ubu dufite umucyo dufite icyizere cy'ejo hazaza ihorere indirimbo y'icyunamo bakoranye na active guhera uwo munsi nkurikirana ibikorwa bye ngenda mbikunda cyane indirimbo ze z'urukundo ko mvuga bravane ugahita urira smart girl niko bravane ni umuhanzi nkunda cyane abana bro yarakoze kandi ndamufana yego ntabwo kubyakira byoroshye ihangane bravane wamumenye ryari bwa mbere umumenye ntabwo byoroshye ihangane smart girl afite indirimbo nkunda cyane yitwa sinye ntandukanye amanywa nijoro kuko ntibanira n'akazuba inzozi zanjye zihora ari sande bikoze nakupenda beyibe bikoze nakupenda ihangane simati marayika marayika ufite akamarayika ntabwo byoroshye ihangane kubura umuntu ukunda birababaza cyane ndamufana bravane sana njye burya abantu banjye ufana mbamubaha bro watangiye gufana bravane ryari ntangiye kumufana mubona muri 2018 wari umubonye muyihe ndirimbo ya ndirimbo ivuga ngo nyuma y'icuraburindi ishyano ryaguye yo kwibuka bakoranye na active bravane ni umwe mu bahanzi bakomeye twari dufite hano mu Rwanda ukimara kumva ko yapfuye ni inde wabikubwiye se baraguhamagaye se wabibonye ute kandi narabyumvise kubyumva bumva n'inkuru yica umugongo byakira ntabwo byari byoroshye byumvise ejo ukimara kubyumva wabyakira ute nta n'utuntu ntigeze namera kugeza n'uyu munsi uvuga ngo kuva iva bravane yapfa ntabwo urigera urya byambabaje sana yego rwose wamukundaga cyane uburwayi bwe wabumenye ryari nabyumvise ngo agiye kurwarira mu Buhinde bro imana niyo nyiri ubuzima kandi yishakira kwisubiza yego ntabwo waramenye ko yari yararwariye arwaye mu Rwanda arwariye muri Kenya nk'umuntu ukunda ntabwo wagize ukurikirana amakuru yiwe narabyumvise arwara muri Kenya baramujyana mu Buhinde ariko inkuru y'incamugongo itugeraho ngo yapfuye kubyakira n'uyu munsi sindabyakira yego no kubyihanganira bravane yababaje abantu benshi yapfuye akiri muto twamukundaga twese none se wumva uzarya ari kubigenze bite nane njye ndi mu gisibo nane ntabwo ndabyakira ndamufana bravane kandi aracyari mu mitima yacu ntabwo azibagira na neva ekeyi yego kwihangana pe smart wihangana ukomere tuganire ukomeye si byo kuko n'ubundi urumva yapfuye ahubwo tugomba gukomeza gukomera mu mitima kugira ngo tubone n'imbaraga zo kugira ngo tumuherekeze si byo njye nuko ndi n'umukene nawe kujya no kumuraha mu Buhinde ugateka ukajya mu Buhinde
none smart garo bane ndu mukene na nakintu ngira uzakibona de nta bivukanye sibyo nawe yabakihumeka ariko nyine cyarambabasha yego umuntu iyo ufa n'umuntu ugerageza kugira ngo muhure wigeze ugerageza guhura na Eva Bravan twarahuye aramwambwira ngo tuzakorana ikiganiro birangira arwaye tutakina gikoranye wumvaga iyo mukorana ikiganiro aricyo ari kumubaza yakumubwira ati bro wabigeze gute umwana muto ni mbese nawe kumaze ibintu byinshi wabigezeho utura umwana muto ikindi kugira ngo wiyubakire inzu kugira ngo ugire wigurire imodoka kugira ngo mbese ni kumaze ibintu byinshi umuntu ukiri urubyiruko kandi watinyutse agakora akagera kera ku nzozi ze yego yarakoze cyane none nyuma yaho gato tugiye kumva ngo umusobanuzi wa filime Yanga nawe yapfuye ese Yanga wari umuzi Yanga nari muzi yagasobanura neza avuga ngo ufata ku ntoryi smart Yanga ugafata ku ntoryi ngo gasura abantu ba Imana ikora ibyo ishaka nawe namukundaga nawe yagiye abantu bombi bakundaga bagendera imwe ubuzima ni imizanyo y'Imana koko yego muri iyi si ese wemera ko uyu muntu apfuye ajya he umuntu apfuye ajya mu ijuru wumva ajya he njye ndi kukubaza yarumva ko umuntu yapfuye aragenda agasinzira agategereza akazabaho kuzuka ko bapfuye wese azaba agarutse akabaho urubanza akaba bajya mu ijuru n'abarimbuka kukwizera kwanjye yego birumvikana nabo tuzababona igihe nikigera bagarutse cyangwa bazutse kuko natwe igihe kizagera natwe tubasange sibyo urateganya se ko mu gihe cyo kubashyingura uzagerayo wenda ukabaherekeza nuko nazamya bazabashyingurira ni sekundi w'umukene nakagiyeyo tu sima dushingira ku cyo uvuga kuri umukene mana njye nta kintu mfite kamana we nta kintu ngira cyatanye ntibasa n'ubumbesheje bagiye ese umuzima busanzwe ukora iki nta kintu sibye kuba nakinisha filime zanjye kandi nabyo ntabwo ni rimwe na rimwe ntabwo biba byoroshye wakumva uri kuvuga ngo nta kintu ukora kandi ejo bundi twarakubonye usinya kontra ntabwo narayisinyeye ariko usinye kontra ugiye gukora ukagira ngo ubone amafaranga yego bishatse kuvuga ko ubungubu utarayabona amafaranga yabasinyiye kontra nyine aguha igice ntabwo yaguhaye yose yaguhaye makeya ese smart garo kuko hari abantu bavuga ko ari wowe watumye dore imbogo asezera hariya yabaga kwa manager we Laila nesha umutwe sinyambibura none se njyewe uriya mukobwa murusha ubwenge murusha ibitekerezo n'umukobwa mukuru kwifatira imyanzuro wifatira imyanzuro ureba ibimunogeye ntabwo arijye namubwiye ngo ave mu kazi ntabwo arijye namubwiye ngo atandukane na manager we ni ku mpamvu ze bwite yego bwa mbere uhura na dore imvugo mwahuriye twahuriye iwabo hariya nyine kwa manager yego ni cyo kiganiro mwagiranye twagiranye ikiganiro nyine cy'imikoranire sinzi impamvu yanabivuyemo akagenda impamvu yabivuyemo wenda sibasanga yarabonye ko wowe we ushobora kumuryana inamba cyangwa wenda ukaba ugiye kumuzamukiraho nahise ko dore imbuga n'umutari nanjye akaba asanze ndi muri showbiz ndi mu bintu
cyama entertainment muzamukiraho gute tega nta muntu uzamura undi yabwo abantu bagirana imikoranire yego ubona dore imbogo ukurikije uko mubona hari abantu benshi bagenda bavuga bitandukanye wo mubona gute ya uko mubona nyine uko abantu bamubona nanjye niko mubona gute uko bamubona tu nanjye niko mubona hari abamubona bakavuga ngo ntabwo azi kuririmba nabo ubona atabizi sha nukuri ntago mbizi nyine wo mubona ute uri umuntu agomba kuba fieri y'ibintu bye yego fieri ufite kuvuga ndende fieri y'ibintu byanjye nayo kandi buriya ni fieri y'ibintu bye akora yego ubu tesinye kontra iyo kontra wasinye niyo kuririmba cyane iyo kuba umukinnyi wa filime ni ari kuririmba na filime byose biri ku imikoranire hagati yanjye nawe nonese usanzwe uririmba smart girl turirimbiraho gato nk'umuntu wenda ndumva ndi mu gahinda kanjye umutima wanjye uribabariye kamana ndumva nibabariye nta mwami mufite wo kuririmba uzambwire nzagaruka ubutanzi aririmba mu ndirimbo zanjye hariyo ngiye kujyana muri studio ejo bundi yitwa gute nzayibabwira nayisohoye batayikwiye yego ba nayisohoye nzayibabwira smart girl ko biragaragara ko wacitse intege nta ngufu ufite urababaye cyane ababaye cyane kubura bravani n'umuntu nakundaga kandi wubaha imana mwanukije rw'amakatolike kandi w'umunyakuri ni ukuri pe twabuze amaboko birumvikana ntabwo ari we gusa kuko bravani yari inshuti y'abantu bose abana abasaza abakecuru bose bamukundaga kubera ibikorwa bye yagiye akora byagiye bikora abantu benshi ku mutima yaguye mu Buhinde ibyo byose turatekereza ko kumushyingura bashobora kuzamushyingura ahangaha mu Rwanda twese tukamuherekeza cyatunezeza kandi nanjye mushyingura byanezeza ni ukwihangana ese kubera iki iyo umuntu apfuye abantu benshi bamupostinga ubona ari ukubera iki ni abantu ubwo ubundi ibikorwa by'umuntu yakiriho bibonwa n'abantu bakeya ariko iyo avuye mu mubiri nibwo abantu babibona cyane kandi ko nabyumva bakongera bakabitekereza bakabihereza umwanya Rwema ejo twaraganira arambwira ngo kuba yanga na Bravani bapfuye ngo byamushimishije cyane nicyo wamubwira Rwema ni wa musaza ufite amatama manini ubona ukabyumva ku giti cye ariko ku giti cyagiye ku giti cyanjye byambabaje ni mu byamushimishije ni ku giti cye ariko gihe byambabaje nk'ubu ngubu uhuye n'ababyeyi ba Bravani nicyo wamubwira nababwira ati babyeyi mwihangane ubuze amaboko akomeye ariko mwihangane niko bigenda mu isi yego smart girl birumvikana kuko kuba babuze umwana ndetse na twabuze inshuti abavandimwe umuhanzi wakoze ibihangano byinshi cyane twagiye dukunda imana yamwikunze kuturusha mu buzima abantu babone ko ubuzima butagira nyirabwo iyi si turiho ni icumbi turimo aha turi hari abandi natwe tuzava ahagiye n'abandi kandi nutanshyingura nzagushyingura ku buzima twiyoroshye yego ubuzima ubona ni irihe somo ukwigisha nyigisha kwiyoroshya igihe cyose kwiyoroshya ibyo uruhire ibyo waruhiye ibyo ufite ibyo wiratana ibyo wumva ukumva uyemeye ku bandi uzabisiga bigiyemo abandi bantu kandi uzagenda nta kintu na kimwe ujyanye hari uzajya ntabwo uzavuga ngo imodoka yanjye ntabwo nyijyanye umushinga wanjye ntabwo ngo nyijyanye ntabwo uzavuga ngo ya nzu yanjye nziza ya matera nararaga iki ntabwo ni mu bime uzagenda uko waje niyo mpamvu tugomba kwiyoroshya mu gihe tukiriho tukabana n'abantu bose amahoro tukumva ko isi turimo ni icumbi imana yo mu ijuru iyo ushatse sarura umuntu wayo kandi ntiyavuga ngo hoya urabona ngo ufite amafaranga kuri konti reka manze nyaryeho ubwire imana ngo nongo urabona
nango ntago ndacyari umusore nyeneye kurongora no iyo rwaje ntawe kinga yego ese smart girl kuki utarongorwa nuko nashuri mfite nuko na fiance mfite kuki se wamubuze kandi uri mwiza aya nzamubona igihe cy'imana nikigera ngo baguteta ngo bashaka kujaganyura ashaka mana ndibabariye mu mutima wanjye rero nubona ashaka no guseka nukuri nyine baguteta bigenda bite shamani kama wambabariye kagakunda uzaba imbaza ubutabasi rwose tuzabiganiraho neza ako ndumva mu mutima wanjye uribabariye ufite agahinda kanjye ndumva ntazi ukomeza ubona nagize ubwoba mu mutima wanjye ahubwo dusaza n'icyo wabwira abadukurikiye nababwira ngo mworohe kubera yuko byose bitageranye nabyo urakoze cyane urakoze nawe kamwe nshuti bakunze urugendo TV turabashimiye mwese mwakurikiye iki kiganiro by'umwihariko abakunzi ba Eva Bravan ndetse na Yanga batuvuyemo bigendeye Imana yabakunze kuturusha nashaka abakundaga ariko urukundo rw'Imana rwabaye rwinshi kurusha urwacu niyo mpamvu Imana yagize gutya iramwitwarira kugira ngo bagende baruhuke buriya Imana ifite impamvu yabyo njyewe ndi Kamana Elias nk'uko bisanzwe ninjye tubana ahangaha ku Rugendo TV cha cha